Imana aratubwira ngo izaduha imodoka na twagera mu cyumba n'umugabo anyamugara ntiburiya Imana ibona imodoka rero dukeneye koko. Haleluya. Imana ibona nkeneye imodoka kurusha ibyo kurya. Urarizera cyane Imana iguha umugisha sheri. Njyewe ndi umuhanuzi nkacika intege ariko bagakomeza gakomera kandi nanjye bamuhanuri. Haleluya. Ariko isaha y'Imana igeze. Dawidi yavuye mu ishyamba bamusuka amavuta. Haleluya. Isaha y'Imana igeze turarya. Imana igeze ibintu biremera. Reka gutuka abahanuzi. Haleluya. Wewe baravangiwe. Baba bari kuyibeshyera ariko ni ukuri ni izina ry'Imana. Haleluya. Nje nabaga mu nzu ku buryo ntari kujya muri dushe ngo nisige muri saro hari abantu yose yari igice. Haleluya. Ariko dufite inzu irimo ibyumba ntamenya n'umubare. Amatuwarete yo mu nzu arahari nkuko Imana yabimbwiraga ngo uzajya Mama Zawadi mwamubonye ngo ina mukozi w'Imana. Ntago muri kumureba we. Yagenderaga mu kagare. Ndiwe ngiye kumusura nk'umuntu duturanye. Imana irambwira ngo mubwire ko mukije kanseri nturambabarire. Umuntu yararembye none haguruka. Ariko ubwo ari wowe ubivuze nanjye ngiye kurivuga. Haleluya. Numva ni Imana ntirambwiye ngo ukije kanseri. Sabura warabyemeye wowe neza. Haleluya. Ariko Imana ishimwe y'igacurwa kibera. Imana irangije irabikora ariko ntiyabikoze uwo mwanya. Ariyo rya jambo rivuga ngo uhahirwa. Imana koko ajyambwira umugabo wanjye nti Imana avuze ko imukijije none ko nabajije basadiki bakambwira ngo ararembye cyane nariko Mana ni hari icyo wavuze. Haleluya. Hari icyo Imana yavuze. Icyo Imana yakubwiye uri kugasamba usenga waba uri mu nzira ugenda waba uri mu butayu usenga Imana igihagarara ku ijambo ryayo. Igihe cy'Imana kigeze agiye kwa muganga ati ko tubona nta kanseri ufite. Haleluya. Yagenderaga no ku nkunu bo yarayitaye. Dore yizanye n'amaguru. Mu mure yapimaga ibiro hari 16 ra. Ubwo mbese byari by'amagufa gusa. Ariko Mana uri mwiza. Haleluya. Imana irashoboye ngo nta kinaniro Uwiteka mu gihe cyashizweho. Yakuye Dawidi mu ishyamba. Dawidi yagiye mu ishyamba burya afite nza. Haleluya. Nza Imana iramukurikirana. Buriya nugira ngo Yesaya yapfuye kuza gutyo gusa. Haleluya. Amen. Ntago byapfuye kuza. Yaramaze igihe asenga. Amahirwe ya gatatu azagusanga no mu gikuyu. Amahirwe ya gatatu azagusanga mu isoko. Amahirwe ya gatatu azagusanga mu murima. Amahirwe ya gatatu. Haleluya. Amina. Imana irambwira ngo urusengero rwagwe kandi izanabimbura ntabwo ari. Amen. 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 Imana ije kubagura. Amen. Ije kwagura urusengero. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana mw'ijuru ishimwe. Ezekiel sinagenda nimuzamukurikira. Nanjye nzamukurikira. Yesu yambwiye ngo urusengero. Ntabwo aruza kumuza gusengeramo ntabwo mbizi. Mu gihe kigiye kugera mwimuke. Amen. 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 Gumamo. Haleluya. Merutse kukubona wongera ugaruke. Merutse kukubona wongera ugaruke. Wongera ugaruke. Mwanya wongera ugaruke. Ruso byanjye wongera
ugaruke mu rugo rwanjye wongere ugaruke Gikumba wongere ugaruke eyawe wongere ugaruke mperutse kukubona wongere ugaruke wongere ugaruke kadushira umukozi w'Imana imbere y'Imana. Imana data wa twese uri mu ijuru, yewe Yesu urakoze, ndakuzi neza ko uri Imana cyubahiro ni icyawe muri byose. Niyo mpamvu uyu mwanya nshiye bugufi imbere yawe n'ubu bwoko bwawe, kugira ngo Uwiteka Imana Nyiringabo uyu mukozi ugiye kuvuga ibyawe avuge ibiturutse mu kanwa kariko biteguwe nawe, ntabikorere kwihimbaza aho kahimbaza izina ryawe. Ubu bwoko uko turanga twese icyubahiro cyawe ntikibure kubera twebwe. Wabona ko cyabura kubera twe, wamagane Satani kugira ngo ataza kuturiganya. Satani ntaturiganye muri uyu mwanya, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nyemerera wumve gusenga kwawe, nyemerera wumve gusenga kw'abo bantu barabuze, maze ubwo umwuka wagiye kumanukira ahantu buri wese asarure icyo wamugeneye. Ni mu izina rya Yesu urakoze, amen. Karibu mama Sami, karibu n'ikimana yaguhaye kutugezaho. Nukuri umwuka w'Imana dushoboze ibisigaye. Haleluya, haleluya, turiho tuzabaho kuko Imana yacu ariyo yabivuze. Tuzabaho kuko Imana yacu ariyo yabivuze. Turiho tumeze nk'akagungu mu mahwa, turiho tumeze nk'intama zigenda mu masagaryana, ariko turiho kubw'ubuntu bw'Imana. Turiho tuzabaho kuko Imana yacu ariyo yabivuze. Kuko Imana yacu ariyo yabivuze. Menye neza kuko Uwiteka nawe aramwubaha. Turiho tuzabaho kuko Imana yacu ariyo yabivuze. Turiho tumeze nk'akagungu mu mahwa, amen. Turiho tumeze nk'intama zigenda mu masagaryana, haleluya. Arongera avuga ngo ariko turiho tuzabaho kubera ko lalasile totayasikade, kubera ko Imana ariyo yabivuze. Bwira mugenzi wawe ngo ngera ubeho, amina, ongera ubeho, haleluya, amina. Ngiye kukubwira ijambo ry'Imana uratuwirizi, yadana mu gitondo waribonye, ariko uyu munsi ugiye kuribwirwa na Mukamurenzi Bibiyana. Haleluya, amen, amen, amina. Gira mugenzi ngo Imana igarura amahirwe, amina. Imana igarura amahirwe, amahirwe ya gatatu, amina, amen. Imana igarura amahirwe, amina, haleluya. Nge sinigeze ngira amahirwe yo kwiga, amen. Sinigeze ngira amahirwe y'ababyeyi, haleluya. Amahirwe ya gatatu yo gusenga ntiyatuma nambara neza. Imana icyubahiro. Amahirwe ya gatatu Imana yagarure ku buzima bwawe. Hari abavukira mu miryango ikomeye bakavuga ati uyu mwana wanjye ndamuha pariseri. Si amahirwe bamuhayira, si amahirwe. Usaye ababyeyi se wa mwana se nagira izo pariseri ntabwo ari amahirwe. Haleluya, amen. Undi akavuga ati umwana wanjye yiga agere za lisanse ntazajya kudepoza. Si amahirwe, haleluya. Ariko Imana ishimwe igitanga n'amahirwe ya gatatu yo gusenga, amen. Imana igitanga n'amahirwe ya gatatu yo kugira gute, yo gusenga. Amahirwe yo gusenga niyo nje kukubwira rero, haleluya, amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana.
amahirwe ya gatatu. Ngiye kukubwira ukuntu amahirwe ya gatatu ahindura ibintu. Amahirwe ya gatatu ahindura ubuzima. Haleluya, amina. Tujya gusoma ijambo ry'Imana riri muri Samweli wa mbere 16. Haleluya. Reka tukoreshe umukozi w'Imana Ezekiyeli adusomere. Tugiye gusoma ku murongo waho wa mbere. Mutwe w'amagambo uragira uti Samweli atoranya Dawidi ngo abe umwami. Amen. Bukeye Uwiteka abaza Samweli ati uzageza he kuririra Sawuli kandi nanze ko aba umwami wa Isiraheli? Uzuza ihembe ryawe amavuta ngutume kuri Yesayi w'i Betelehemu kuko niboneye umwami mu bahungu be. Amen. Haleluya, amen. Aramubwira ngo uzuza ihembe ryawe amavuta. Haleluya, amen. Kubera ko niboneye umwami w'Abisiraheli, Imana ishimwe. Haleluya, amina, amina. Yiboneye umwami aramuhagurutsa. Haleluya, amen. Komeza usome murongo waho wa kabiri. Samweli arabaza ati nagenda nte ko Samweli arabaza ati nagenda nte. Haleluya, abanza gushaka amakuru. Aravuga ati nagenda nte, hari ahantu nahagera nte. Haleluya. Sawuli arabaza ati nagenda nte ko Sawuli nabyumva azanyica. Sawuli nabyumva azanyica. Uwiteka aramusubiza ati jyana inyana y'ishashi. Uwiteka aramubwira ngo jyana inyana y'ishashi. Harakwiye ko muri iki gihe usaba ubwenge. Nugerayo uvuge uti nzanywe no gutambira Uwiteka igitambo. Ariko we yari afite ibanga. Maze uhamagare Yesayi aze ku gitambo. Nanjye nzakwereka uko uzagenza. Uzasukira amavuta kuwo uzakubwira. Nuko Samweli akora uko Uwiteka yavuze. Ajya i Betelehemu. Agezeyo abatware b'umudugudu baza kumusanganira bahinda umushyitsi. Baramubaza bati mbese uzanywe n'amahoro? Ati ni amahoro. Arababwira ati ni amahoro. Nzanywe no gutambira Uwiteka igitambo. Nimwiyeze muze tujyane ku gitambo. Ntabwo yabaheje, yarababwira ngo nimwiyeze muze tujyane. Haleluya, ku gitambo. Kandi yeza Yesayi n'abahungu be. Arabahamagara kuza ku gitambo. Abahamagarira kuza ku gitambo. Nuko bisohoye aho yitegereza Eliyabu aramubwira ati nukuri uwo Uwiteka yimikisha amavuta nguyu imbere ye. Nukuri Uwiteka yimikisha amavuta n'uyu imbere ye. Ariko Uwiteka ntareba uko abantu. Ariko Uwiteka abwira Samweli ati nturebe mu maso he cyangwa ikirere cye. Nturebe mu maso he. Imana. Nturebe ikirere. Haleluya, amen. Kandi ngo ko ari kirekire namugaye kuko Uwiteka atareba nk'uko abantu bareba. Abantu bareba ubwiza bakagaragara, ariko Uwiteka we areba mu mutima. Amen. Yesayi aherako ahamagara Abinadabu
amumurikira Samweli. yarongeye azana undi. Haleluya. ahamagara Amenadebu ati byanze bikunze uyu niwe. Haleluya. aravuga ati uyu nawe siwe Uwiteka yatoranije. Uyu nawe namugaye. Yesayi ariyongeza amurika Shama. arongera ariyongeza. ubwo agize bangahe? 3. nabwo Samweli aravuga ati uyu siwe Uwiteka yatoranije. nabwo arongera aramugaya ati siwe. nuko Yesayi amurikisha Samweli abahungu be 7. maze Samweli abwira Yesayi ati aba sibo Uwiteka yatoranije. Samweli abaza Yesayi ati abana bawe bose naba? aramubaza ati mbese abana bawe bose naba? aramusubiza ati hasigaye umuhererezi. hasigaye. Haleluya. hasigaye umuhererezi. nakubwiye ngo amahirwe ya 3, mahirwe yo gusenga. ariko aragiye intama. amahirwe ya 3 azagusanga no mu gikuyu. amahirwe ya 3 azagusanga mu isoko. amahirwe ya 3 azagusanga mu murima. amahirwe ya 3. Haleluya. Amina. aramubwira ati mutumire bamuzane. kuko tutari bujye kurya ataraza. ntabwo turi burye cyangwa tunanywa atari yaza. nuko aramutumira amujyana mu nzu. amuzana mu nzu. yari umuhungu w'inzobe. Haleluya. ufite uburanga kandi w'igikundiro. erega burya nubwo bimeze gutyo twari beza. twisize twaba beza. twambaye twaba beza. Haleluya. amahirwe ya 3 ahindura ubuzima. Amina. Uwiteka aravuga ati haguruka umusukeho amavuta niwe uwo. Haleluya. wowe ntujya uhemuka kandi ntumera nkawe. ikuzo mana yanjye kuko urabikwiriye. abiringiye abantu barabahemukira. ese babahanga amaso bakabakoza isi. wowe rero wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni. habwa ikuzo mana yanjye kuko urabikwiriye. Amen. Haleluya. Amina. arahaguruka. Amina. amusukaho amavuta. Mana ishimwe. uyu mwanya Imana ize mu byawe. ibyari byaranze, hari ibyari byarumagaye byarabuze amavuta. Mana ibisukeho. Mana ibisukeho amavuta. Amina. Imana yacu ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. hari ibyo Imana ije kuzura ku buzima bwawe. hari ibyo ubona byanze ariko na kure cyane habaho Imana itakura umuntu. Haleluya. Amina. Amena. ndafashijwe. Haleluya. Amena. na kure cyane habaho Imana itakura umuntu. ingoma yawe niyogere. Amen. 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 Imana ishimwe. kure cyane habaho Imana itakura umuntu. bwira umutima wawe ngo tuza. icyo Imana yavuze ni ukuri izagikora. tata yasikadivo. icyo Imana yakubwiye nta kure cyane habaho Imana itakura. ayiga Yesu we. ariko bari kumva Imana muri Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yo mu ijuru ishimwe.
Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Amina. Ahubwo ukuri uko gitarambwiye. Amen. Amen. Imana irambwiye ngira kwaguye. Ugiye guha abantu benshi akazi. Uzajya uparika uje gukontora wakira amafaranga. Amen. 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 Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Amen. Haleluya. Nijoro nasenze ndi kubwira Imana ngo ndi bujye mu Kinigi. Imana irambwira ngo urusengero rwagwe kandi izanabimura ntabwo ari. Amen. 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 Imana ije kubagura. Amen. Ije kwagura urusengero. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yo mu ijuru ishimwe. Ezekiel sinagenda nimuzamukurikira. Nanjye nzamukurikira. Yesu yambwiye ngo urusengero ntabwo aruza gusengeramo ntabwo mbizi. Mu gihe kigiye kugera mwimuke. Amen. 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 Gumamo. Haleluya. Ariko amahirwe ya gatatu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amahirwe ya gatatu agezeho birasobanuka. Amen. Haleluya. Amen. So easy. Amen. Mani gumugisha. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Mana mu ijirishi gira mugenzi wange ijuru ratabara. Amen. Uwiteka abwira Mose terekana nisomera batagira ngo ntago nzi gusoma. Amen. Amen. Uwiteka abwira Mose ati nicyo uvuze icyo ndagikora kuko nkugireho umugisha ukamenya izina. Nakugireho umugisha kumenya izina. Haleluya. Uwiteka abwira Mose ati tawivuga mu izina se. Abwira Mukamurenzi. Haleluya. Nicyo uvuze ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina. Gihe kimwe hari 9:00 z'ijoro maze gusenga. Bwira mugenzi ngo yari amaze gusenga. Nari maze gusenga. Ngiye kuryama urumva nyine nawe 9:00 wabyutse bwa bugambo bwose. Haleluya. Ngiye kuri igitanda ngo ndyame. Uwiteka arambwira ngo sindi Imana ibeshya. Sindi Imana yivuguruza. Imana icyubahiro. Haleluya. Nabwiraga Imana ngo Mana nanjye nzageraho mbona umwenda nambare. Nanjye nzaryamage. Haleluya. Ariko nta kinanira Uwiteka mu gihe cyashyizweho. Ngo hari ikinanira Uwiteka se mu gihe cyashyizweho. Nta kinanira Uwiteka. Ubwoba nibushire. Iyo wavuganye n'Imana. Haleluya. Imana ntago imeze nk'abantu. Imana yo mu ijuru ishimwe. Haleluya. Amen. Amen. Imana irangije irabikora. Amen. Nukuri Imana arangaburiye. Imana aratubwira ngo izaduha imodoka na twagera mu cyumba n'umugabo anyamugara ntiburiya. Imana ibona imodoka ariyo dukeneye koko. Haleluya. Imana ibona nyine imodoka kurusha ibyo kurya. Urarizera cyane. Imana iguha umugisha sheri. Njyewe ndi umuhanuzi nkacika intege ariko bakakomeza gakomera kandi nanjye bamuhanuri. Haleluya. Ariko isaha y'Imana igeze. Dawidi yavuye mu ishyamba bamusuka amavuta. Haleluya. Isaha y'Imana igeze turarya. Imana igeze ibintu biremera. Reka gutuka abahanuzi. Haleluya. Wewe baravangiwe. Baba bari kuyibeshyera ariko nukuri ni izina ry'Imana. Haleluya. Nge nabaga mu nzu ku buryo ntari kujya muri dushe ngo nisige muri saro hari abantu. Yose yari igice. Haleluya. Ariko dufite inzu irimo ibyumba ntamenya n'umubare. Amatuwarete yo mu nzu arahari. Nkuko Imana yabimbwiraga ngo uzajya
haleluya. Nta kinanira Uwiteka mu gihe cyashyizweho. Amen, haleluya, amen, amen. Reka dukomeze hahandi tujya kuri 18. Aramubwira ati ngere ku bwiza bwawe burabagirana. Haleluya. Ahera ari kubwira Imana ngo nyere ku bwiza bwawe kugira ngo mbone uko nkuvuga. Erega kuba utarafata mikoro ngo agare ugatuti si uko udafite ibyo wavuga, ahubwo hari kimwe Imana isigaje gukora, nawe ujya mu bandi uvuge. Haleluya, amen. Imana wo mu ijuru ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Imana itareba nk'abantu. Amina. Imana itareba uburanga, Imana itareba igihagararo. Haleluya. Ahubwo ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana nayo iramwemera. Haleluya. Pastor atwigisha ijambo ryiza rivuga ngo hahirwa uwihanganira. Muri abo se nawe urimo? Amen. Urimo? Nuzageragezwa 2 3 uti sinzongera no kuyobora, baririmbyi bamereye nabi, nibimeze gutya na gutya, ugatangira ukabivamo. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo hahirwa uwihanganira ibumugerageza. Haleluya, amen, amen. Imana yacu ishimwe. Naje kukubwira ko amahirwe ya 3, amen, ajya ahindura ibintu. Amahirwe ya 3, haleluya, ahindura ibintu bigahinduka. Umuntu wese yakubona muzati niwe. Haleluya. Ngo hari wari wavutse ari impumyi, ngo ahuye na Yesu maze amukoraho arahumuka, akigera iwabo mu mudugudu. Haleluya. Bose batangira kubaza ati niwe. Ko tumuheruka se ari impumyi yarebye gihe ki? Ko tumuheruka se muri bwa buzima none yicaye muri parado gute? Ati niyeda. Haleluya, amen, amen. Mu Bacamanza 5:20 haravanga ijuru iratabara, inyenyeri mu ngendo zazo zirwana na seseri. Haleluya, amina. Imana ishimwe. Ijuru rije kugutabara, ibyari byaguhagurukiye byose biricara. Haleluya, amina. Imana wo mu ijuru ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro, gusa tuzirinde kwibagirwa aho Imana yadukuye, ahubwo tuyikore dufite umwete. Birakwiye ko igihe kije kugera ugakorera Imana ifite umwete, ushingiye ku cyo yivuga yarangiza ikagisohoza. Imana yacu ntabwo ibeshya, iby'Imana ibyo yakubwiye, haleluya, izabikora. Amina. Mama Zawadi mwamubonye, ngwino mukozi w'Imana. Ntago muri kumureba we, yagenderaga mu kagare. Ndiwe ngiye kumusura nk'umuntu duturanye. Imana irambwira ngo mubwire ko mukije kanseri nturambabarire. Umuntu yararembye none ahaguruka, ariko ubwo ari wowe ubivuze nanjye ngiye kurivuga. Haleluya. Numva ni Imana ntirambwiye ngo ukije kanseri. Sabura warabyemeye wowe neza. Haleluya. Ariko Imana ishimwe y'igacurwa kibera. Imana irangije irabikora, ariko ntiyabikoze uwo mwanya. Ariyo rya jambo rivuga ngo hahirwa. Imana koko ajya mbwira umugabo wanjye nti Imana avuze ko imukijije, none ko nabajije basadiki bakambwira ngo ararembye cyane, nariko Mana ni hari icyo wavuze. Haleluya. Hari icyo Imana yavuze. Icyo Imana yakubwiye uri kugasamba usenga, waba uri mu nzira ugenda, waba uri mu butayu usenga, Imana igihagarara ku ijambo ryayo. Imana irangije irihagararaho. Hashize amezi 4 tubona aratashye nawe gatabasha kwiyegura, subirayo kumusura, barambwira atari mu cyumba, musangayo nihoya. Ndavugira hano muri saro turumvikana. Haleluya. Ariko igihe kiragera Imana igasoza icyo yavuze. Haleluya. Igihe kiragera, igihe cy'Imana yakigera. Bwira mugenzi wanjye igihe cy'Imana cyakigera. Igihe
haleluya. Vuga ngo igihe cy'Imana kigeze. Haleluya. Igihe cy'Imana kigeze, agiye kwa muganga ati ko tubona nta kanseri ufite. Haleluya. Yagenderaga no ku nkunu yarayitaye, dore yizanye n'amaguru mu mure yapimaga ibirahari 16 ubwo mbese byari by'amagufa gusa, ariko Mana uri mwiza. Haleluya. Imana irashoboye ngo nta kinanira Uwiteka mu gihe cyashyizweho. Yakuye Dawidi mu ishyamba. Dawidi yagiye mu ishyamba burya afite nsa. Haleluya. Nsa y'Imana iramukurikirana. Buriya nugira ngo Yesaya yapfuye kuza gutyo gusa. Haleluya. Amen. Ntago byapfuye kuza, yari amaze igihe asenga. Ukomeze wiyirize, hangana ukomeze uyibwire. Haleluya. Ntucike intege. Amen. Hari kuri Noheri areba umutindi, yaratoraguraga dukwiye ku kwezi, imbeho yari nyinshi yendaga no kumwica. Haleluya. Ni indirimbo ya 119. Amen. Si ari umutindi, yaratoraguraga kandi hari kuri Noheri. Hari igihe Imana ibyemera no kuri Noheri ugatoragura inkwi, abandi bari mu mashyirahamwe kugabana inyama. Haleluya. Ariko ngo uwo mwami ahanyuze asanga ari gutoragura inkwi, ngabaza umwambari w'umuhungu we ngo aramubwira ngo mbese uriya mutindi urahazi. Haleluya. Ijuru ryagutekerejeho. Amen. Amen. Umuturanyi wawe akugirira neza kandi waburaraga ari impande yawe, ariko ijuru ryagutekerejeho, ibintu byose biremera. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ngo yikoreze umuhungu ibyo kurya n'inkwi, bagemurira uwo mutindi. Imana ishimwe. Shimye Imana ko ari cyo yakoze ku buzima bwanjye. Haleluya. Nabwiraga Imana ngo Mana igihe nikigera ukangabura ukangirira neza nzakuvuga. Haleluya. Yakize kugira ngo amwiyerekwa, mbwira Imana ngo Mana ko nshonje kandi ngukorera, nkaburara nkambara ubusa ngukorera. Imana irambwira ngo humura, inzanira abantu nka 3 b'abahanuzi, irambwira ngo bari abasuri kureba barangije kwihemba, ngo ariko nawe nzaguhemba. Shimye Imana. Shimye Imana kwihemba ibihembo by'Imana. Haleluya. Bijya bigera bikakugeraho. Isaha y'Imana igeze, Imana irahemba. Isaha y'Imana igeze. Haleluya. Nje naburaga na London. Haleluya. London umama wageze kunyura harambwira ngo ngo noneho imyenda yagusaziyeho. Haleluya. Ngira Imana ngo Mana wabyumvise. Haleluya. Ariko Kristo. Amen. Ibyo bazavuga byose kuko ntiyavuze ngo ratwegeye kurusha imyambaro twambaye, nose n'abagendana nawe ibyo bavuga se ntago abyumva. Igihe cy'Imana kirageze. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Igihe cy'Imana iyo kigeze, akarere karakwibuka. Haleluya. Akarere karakwibuka kakakubaza ngo harya witwa nde, genda uturemure. Wamaze igihe mu ruzerero atari uko usenga Imana, ntiwasengaga se, ariko igihe cy'Imana cyari kitaragera. Haleluya. Igihe cy'Imana kigeze. Haleluya. Ubu tuye muri etaje. Igihe cy'Imana kigeze. Haleluya. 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 Warakoze kutuzirikana Mwami, warakoze kutuzirikana Mwami, Haleluya. Imana yarakoze kutuzirikanira agahora ku ngoma. Imana ishimwe. Imana yarakuzirikanye. Imana iranzirikana. Izirikana mama Zawadi, izirikana umugabo wanjye. Imana icyubahiro. Kusiga ugenda mu ndege. Ana. Haleluya. Haleluya. Imana yaravuze ngo azatega indege nk'utega igare.
uko ni ukuri. haleluya, amen. Mana wo mu ijuru ishimwe, Mana ihabwe icyubahiro, Mana irinde ijambo ryayo. Mfite abana b'impanga, bose bitwa barinda ijambo ryayo. haleluya, Mana irinde ijambo ryayo, icyo yavuze ikagisohoza. Amen. Mana igirinde icyo yavuze. haleluya, Mana iragisohoza. Imana ntabwo ibeshya. haleluya, Amen. haleluya, Amen. icyo Imana yavuze ni ukuri kw'Imana. Genda umugabo wo guhamya ko ntakura cyane habaho, Imana itakura umuntu. Mwebwe muri kubona n'agakanzu mukajya mu iduka mukigura imipira iri kurabagirana. haleluya, muhumure, n'ibitari ibyo ngibyo Imana arabikoze. haleluya, hari ibyari bikomeye ku buzima bwawe, hari igikombe wagezemo ubona neza ko utari bukivemo, ariko Kristo ko avuganye nawe uramubwira ati ndengera, araza arahagarara. haleluya, Amen. araza arahagarara, ubona burakeye. hari igihe uba mu kigeragezo gikaze, abantu bakakuvuga ngo urajya he, bakakuvuga bongorana ngo ni bucya, ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya. amen, amen, Amen. umuntu twari duturanye n'umumama abwira undi ati ubwo hasi ko mfite amafaranga araza kunguza acuruza voka. haleluya, Amen. amen. Ariko sinagiyeyo, nakomeje gukorera Imana. amen. nkorera Imana afite inzara. haleluya, ariko Imana ikambwira ngo nzakugaburira. amina. nkorera Imana nambaye ubusa, Imana ikambwira ngo nzakwambika. haleluya, Amen. ndasenga mbaka wa murinyi ngo tuzatunda imiba. haleluya, mpinga n'inzara, senga shonje, senga nambaye ubusa, senga, ariko gusenga n'andi mahirwe ya gatatu. Amen. ayo mahirwe Imana yaguhaye yo gusenga ntukayapfushe ubusa. hari impamvu, hari ibigore byiza by'ibishongore bitazaya amahirwe, ariko Imana, haleluya, kuba uri mu nzu y'Imana sira ngo ni uko urusha abandi ubwiza n'uburanga se, ni igihe urusha ba Miriyamu ba Minadabu se. haleluya, ariko Imana yaragutoranije kuzana mu nzu y'Imana, yari ifite impamvu. haleluya, Imana irambwira ngo si ibyo gusa. haleluya, nzakugirira neza, no ku ivuko y'iwanyu bizamenyekana. bwira mugenzi we ngo byaramenyekanye. Byaramenyekanye. Imana nigutabara naho uvuka bazabimenya. haleluya, Amen. shimye Imana mu gihugu cyo mu ijuru. Imana yashoje icyo yavuganye nanjye, yarantabaye koko, intabarira aho nasebera hano muri Musanze. ahangaha nambariye ubusa, ahangaha nasonzeye, aha natwaraga ibyo mu ishashi nkagaburira abana, nshatse nanategura amashoferi ndayafite iwanjye. haleluya, ubwo se nimba Imana ibyo byo mu ishashi ko Imana yabinkuye ntabwo ishoboye. haleluya, Amen. wowe uri kujya mu murima ugahinga, njye nakoraga hano muri resitora, ndabivuze nabyo ndabivuga. amen. nakoreraga umumama w'umusilamu, abakiriya kwa kundi bamaze gukuraho bifu bajya gushyiraho izindi, tukajya turwanira bwa bushirirwa bwasigaye mu mashofene. umuceri wawumagaye urongera ukasumira kujya mu rugo ukawuteka ukongera ukaba muzima. haleluya, nagira mu rugo nkawusukamo amazi ukongera ukabyimba nkagaburira abana bakarya. amen. ariko nkomeza gusenga Imana, amahirwe ya gatatu atuma ngura umufuka w'umuceri gashyira mu nzu. haleluya, amen, amen, Amen. amen. nakure cyane habaho Imana itakura umuntu. amina. Amen. harahari mama, nakure cyane habaho Imana itakura umuntu. muhumure izaturengera. haleluya, muhumure izaturengera.
nimuhumure izaturengera, iyi Mana nimuhumure izaturengera, turi gusenga nimuhumure izaturengera, nimuhumure izaturengera, nimuhumure izaturengera, iyi Mana niduhumure izaturengera, nimuhumure izaturengera, ihemba neza ntiyambura, iyi Mana ihemba neza ntiyambura, yawe ihemba neza ntiyambura. Amen. Amaze kuvuga byinshi rero nabaraza, ahubwo nzagaruka. Imana ishimwe. Nzagaruka mbabwire ukuntu nakoze muri resitora, mbabwire ukuntu nahuye na sheri wanjye. Haleluya. Mbabwire. Imana ishimwe. Imana yavuganaga nanjye ikambwira ngo abana banjye baziga, ariko nabona inzira nkazibura. Haleluya. Amina. Imana ishimwe. Ariko shimye Imana ko umwana wanjye yiga kandi akiga mu kigo cyiza cy'abapadiri kandi muri prive, Sainte Marie Kabgayi. Amen. Abandi biga kuri Brilliant. Imana ishimwe. Imana irakiranuka, niko umuririmbyi yavuze ngo uri Imana ikira nukamuri byose ku buntu ninamutugira. Amen. Haleluya. Amina. Imana yo mu ijuru ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Mitiweli zitangiye kuvuza induru. Nase umurengezi wawe yapfuye. Haleluya. Umurengezi wawe yapfuye. Amen. Muhumure, Imana iri kumwe natwe kandi Imana izaturengera. Imana yo mu ijuru ishimwe. Najya nkubwira amahirwe ya gatatu kwajya hindura byanze guhinduka. Amen. Haleluya. Tugiye gusenga Imana. Amen. Muzi. Haleluya. Tugiye gusenga tubwira Imana ngo Mana, amahirwe ya gatatu. Amen. Merutse kukubona wongera ugaruke, kukubona wongera ugaruke, merutse kukubona wongera ugaruke, merutse kukubona wongera ugaruke, wongera ugaruke, mwanya wongera ugaruke, bibazo byanjye wongera ugaruke, mu rugo rwanjye wongera ugaruke, Gikumba wongera ugaruke, yewe wongera ugaruke, merutse kukubona wongera ugaruke, merutse kukubona wongera ugaruke, wongera ugaruke. Amen. Cyagiye warayibonye. Amina. Amen. Amina. Amen. Dufite ikimenyetso kirenga kimwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Twarayibonye cyagiye. Tugiye kuyibwira ngo ngera ugaruke. Amen. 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 Imana yongera igaruke. Aho. Yongera igaruke. Turayikeneye. Haleluya. Amen. Yongera igaruke. Mana ishimwe. Amen. Yongera igira gute? Igaruke. Cyagiye warayibonye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Warayibonye ariko n'uyu mwanya tugiye kwibwira ngo Mana ongera ugaruke. Ongera ugaruke Mana. Amen. Amen. Imana ishimwe. Amen. Reka twakire umukozi w'Imana Ezekiel asenge. Amen. Reka amazi y'ubugingo anembeho, reka Mwuka Wera bari uganza, mu bingora bikambuza amahoro, imitwaro yanjye ndayikuzwareyo. Bibwire Yesu, Yesu. Haleluya. Yesu. Haleluya. Yesu. Bibwire Data.
dukoreje natwe urugendo rwacu tukwiringiye kandi duciye bugufi. Yego Mana, wabanye na Bibiane mu minsi warakoze, wamuvanye ku byo kurya byo mu ishashi, wamuvanye mu bupangayi, wamuvanye ku irondoni. Warakoze. Uyu munsi asigaye abara $200 nawe akambara warakoze, akambara umwenda w'200,000. Yaburaga n'uw'icyatanu. Ushimwe warahabaye. Warakoze Kristo. Ntabwo akirya ibyo mu ishashi. Uyu munsi ngo acishe agafuka akagereka kandi ntabwo akigenda n'amaguru. Wamuhaye abakozi, umuhobeje n'abagaragu, wabayeho mu butayu, wabayeho mu bihe bikomeye. Iyo usezeranije umuntu urabisohoza. Yabanye nawe, yakomeje kugusenga, yakomeje kukwizera. Abatekerezaga ko azatabarirwa mu ivoka, niho yatabariwe, ahubwo yatabawe isaha igeze, igihe kigeze wamugiriye neza. Turagushimye Mana kujya urinda ijambo wavuze. Turagushimye Mana ko watoranyije Dawidi ukamutoranya muri bene se, ukamutoranya. Hari ba Shama b'ibikwerere, hari ba Shama bakomeye, hari ba Abinadabu bagaragaraga ndetse se yashyiraga imbere, ariko kuko utareba nk'uko abantu bareba, nuko uravuga nimumuzanire. Nubwo ari umuherezi nimumuzanire, nubwo agayitse nimumuzanire. Uwo nguwo niwe ukwiriye kuba umwami, ukwiriye kuyobora Isiraheli. Turagushimye. Haleluya. Warakoze Mana kuko utareba nk'uko abantu bareba. Shimwe Mana, wowe ntabwo ujya ukura ku cyavu, wowe ujya ukura mu ishyamba, wowe ujya uvana mu nama, wowe ujya uvana mu gasuzuguro, wowe ujya uvana mu cyangiro, wowe ujya uvana mu byahise. Waragira ukaturemera amashimwe. Mana shimwa kubw'ijambo ryawe, shimwa kubw'umukozi wawe ukoresheje. Turakomeye rwose, turahembutse, turafashijwe gukora imirimo itangaza ibihe byose. Amen. Bigakomera. Haleluya. Ni ukuri Imana ihindura ibihe. Hari abantu bajya bavuga ngo Imana irabeshya, ngo abakozi b'Imana ngo abadutuburiye, ngo Imana ngo yabikora ite, ngo byaca mu zihe nzira. Haleluya. Ariko dore nguyu yarabibibwiriye. Londoni yaraburaga, yamusaziragaho, ariko urabona uyu munsi 200,000. Haleluya. Arazibara, akagenda akagura ikanzu, akambara, akavuga ati warakoze Mana, ko bino biri mu masezerano wasezeranije. Kandi ntabwo abyirata. Mama Samweli muhuye ntiwamenya ko ari Mama Samweli Imana yagiriye gutya, acishije makeya nta kibazo. Hari umuvandimwe yaragiye anyuze ahantu, umuntu aramukunda, aramufungurira, undi ahita akandagira icyo bamuhaye. Mama Samweli avuga ati hoya, naho wagaye icyo umuntu aguhaye ntiwakabaye ubigenjeje uku nguko, yenda wanabikorera no hatari mu maso ye. Amen. Aca bugufi cyane bishoboka, akunda amahoro, aharanira amahoro. Mbifurije kugira umutima nk'uwe, mbifurije kugira ubugwaneza nk'ubwe, mbifurije gutera imbere nkawe, mbifurije guhamya Imana nkawe, mbifurije kunezererwa Imana nkawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yarambwiye ati Ezekiyeli, naragukunze, ntago ugira amatiku, ngewe narababaye ndaceceka gusa. Amen. Arambwira ahantu usengera nzahagera vuba bidatinze, nzaza. Yagombye kuza ejo bundi, murazi ko hari gahunda yo kwamamaza umukandida wa RPF hano mu majyaruguru, kandi we na timu ye ntibari gusigara. Naravuze ati nta kibazo, nawe ni umurimo w'Imana, turi kumvikana. Nawe niki? Ni umurimo w'Imana. Buriya mujye murebera ku bihugu dufite by'abaturanyi bifite abayobozi batari beza, intambara zihoraho buri munsi. Nabyo mujye mubishimiraho Imana ko tumaze 30 ntarivugira hehe kuri ubu butaka. Amen. Rero nawo ni umurimo w'iki? W'Imana. Imana iduhana umugisha.